No kera ndi umusore najyaga njya muri make make, nkajya gusura abakobwa nkabapima. Oya, ntabwo nyine ngenda. Oya, ndagupima mukazana. Oya. Ndagupima ariko Mu izina rya Yesu. Uri Oya, uri mukazana. Oya. Ndagupima. Oya, muze. Ndagupima, oya. Muze, ndavuze Mukazana. induru kandi ndavuze induru. Ngenda uri mukazana wanjye. Oya, Ndavuga ko Nyifuze, muze, muze, mva. Ndagupima. Wifuza? Muze, ndayifuza. Wifuza umuhungu agahita abimenya. Ndagupima. Muze, wowe. Papa. Wewe wakoze imirimo. Papa, bimeze bite? Yewe, bimeze neza kabisa. Papa, rero nje hano kugira ngo nkubwire amagambo meza n'ibintu byiza. Bimwe mu bintu wambwiraga ati: "Mwana wanjye, wowe ugerageze, umaze gukura, shaka inzira zo kugira ngo ukore gutya na gutya." Ubwo rero mbabwire, Mana, mbafitiye ikiraka noneho kira vuga ngo gishyushye. Kimeze gite rero icyo kiraka? Umva rero mbabwire, murabona nagumiwe? Uyu muvugisha ukuri, oya, ndeba umpere hejuru, urabona nagumiwe n'imyaka mfite? Hmm? Kora icyo Mundebe. kiraka se ni ukukugurira imiti se? Imiti si imiti, kandi imiti yatuma mbona umugabo cyangwa? Urashaka tugukorere iki? Ni mukorogo se? Oh, papa, ntabwo nkeneye kwikoroga, uko Imana yangize birampagije. Ahubwo mumbaze ngo nkeneye Nyine ukeneye umugabo. Ukeneye iki? Umugabo. Ngaho tubwire niba tumukuzanira cyangwa niba Muri ubu buryo rero ngiye kubaha ikiraka gishyushye, mwa bahungu mwe mutagikoze, ahubwo mumbaze ngo amafaranga nangahe? Ikiraka. Kitubwire, utubwire ukuntu kimeze. Hari umuhungu mugiye kugenda, se twabyita nka pasera, turabyita iki buriya? Kubabwira. Ukuntu bimeze rero, papa, nabonye umukunzi, ngiye kugira umugore noneho bya nyabyo kijya. Ubwo se si bya zazira ujya kwiga, ujya muri make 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 make, ejo wamuzana ugasanga mu rugo habaye ibibazo? Wapi, cya gihe wajyaga umbwira ati: "Mwana wanjye, wagerageje ugashaka umukunzi," ukabyanga. Ugiye kugumirwa koko. Nkibaza ati: "Umuntu w'imyaka 29, ubwo umuntu w'umuhungu noneho especially, nta muhungu ugumirwa." Urabizi papa, abagumirwa ni abaki? Ni abakobwa. Mbese njye nashatse mama wanjye afite imyaka 12. Wari ufite ingahe? 12 yose. Yari mutoya cyane. Ubwo rero nagira ngo mubwire ko umukunzi wanjye namubwiye yuko ndaza kumwereka papa. Ubu rero ari hafi kuza. Umbabare papa, umwitwareho neza, umwereke urukundo. Kongera irari. Umwitwa ngo iki? Tumushimute, tumukuzanire, tumutere ubwoba. Kumutera ubwoba se buriya ziramufatara? Ngo mubwire ko ufite ibiceri se, uri ikigore cyagumiwe. Ikibazo mfite, turamuzana ari muzima se cyangwa kumushimuta kuko? Nose ubwo numuzana yapfuye kandi nkeneye umugabo? Oya, ni ukumuzana ari muzima. Ahubwo tubwire uwo mugabo ukuntu ameze, njye mpita mubwira. Ukuntu mwiza mugiye kubigenza, umugabo wowe ndababwira ahari, ahubwo ukuntu mugiye kubigenza, uburyo murabikoramo kugira ngo aze, muravuga ko ndi umukire. Abahungu b'iki gihe basigaye bakunda amafaranga, witonde. Uwo mugabo ni Oya, izina rye yitonde, ndamukubwira. None se reka tumubwire, kuko kugira ngo tuze kumubona, none se turazana umuntu tutazi? Tuba tuzi abantu benshi. Nyine ndamubabwira, mwitonde, mbabwire ukuntu deal yose ipanze. Mwebwe muragenda mubwira. Kongera irari. Ako papa, ngahibaze n'izina ry'Imana, none se nagiye ari nawe ugira irari ko kurumva? Uwo aramenya ataza yambaye bwa buntu bw'ubumenyi. Ababarire, mubwira aze ndebe uwo mukazana wanjye ndebe, ariko naza yambaye mini, ndakubwiye ngo ndebe, ndahita mwikorera. Njye mise numva ngize n'agahinda ngo ugire irari, ngo kandi wabona uwisi w'umujyana umukunzi wanjye. Wamwanyeretse se ahubwo nkareba uwo Nyine ukuntu bimeze, njyewe urumva, reka muhamagare, kuko twari twavuganye yuko agiye kugera hariya haruguru. Ye, muhamagara turebe. Nawe iyo nkoro, umbabare, iyo nkoro uyigabanye. Nkuremere nanywa. Ibaze nuza n'iyo nkorora kandi mu by'ukuri Muhamagara twumve umuceri. Allo? Ndakomukaza. Oh, nizere yuko umeze neza chéri. None se ubu koko, mana yanjye, nawe wambwiye ngo uraza, none wakererewe. Ugeze ku gipangu? Okay, reka nze, nari ndi kuganira na papa. Sawa. Papa ngo ageze ku gipangu. Zamuka. Reka nze muzane. Banguka, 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 banguka. Papa ariko umbabarire umwakire fresh. Banguka nze ndebe uwo mukazana. Hari umukobwa tuzi afite ibice, akantu ko kuvuga ko nshaje ntimukarenzeho kaba ari kabi. Ah sister, nubwo ufite minganyane ntabwo twabivuga, ahubwo Oya. Ntabwo Urumva? wagikunze ngo umwotsi, ariko turamukumvisha. Urumva, mwumvishe ko nkeneye umugabo, urumva, kandi mfite ibice, urumva, ku buryo araza tukabijyamo neza. Nibibananira ntabwo amafaranga ndi buyabahe, ubwo bimwe sinayabaha gute kandi byabananiye? Uwo mugabo ni mbese Jean Pierre. Umva rero reka nkubwire sister, Jean Pierre Simubuzi wa hararuguru. Witwa Jean Pierre Rwi. Umva rero icyitonderwa sister, nawe urabona yuko warumye imisaya yarakobanye wagira ngo umukecuru muri za 40. Oya reka nkubwire. Oya, wishyiramo igikabyo. Nyine Yari ariko ufite amafaranga. Nyine urayafite. Ufite amafaranga se nabura umugabo? Ariko nawe urumva Nabwo warumye. naramubuze. Nitumuzana urumva ntupanike, wemere umugabo kuko ndabizi nawe ntabwo byoroshye kuko Karibu rwose shushu be. Dore n'ahangaha mu rugo rero, nyuma y'igihe kinini nakuzana mu rugo, none ndakuzanye. Dore my daddy. Uraho mukazana wanjye. Ngatambuka wicare fresh noneho. Papa reka atambuke yicare. Njye niyo nakwicara hano nabirenze. Egera hano ariko se none ni izina ry'Imana. Chérie we, ko nawe rwose uri. Ingegera sobukwe. Ugira n'umukobwa mukazana wawe. Ah, umuhungu akode umukobwa ari mwiza. Diko, mbese nk'umusore. Yewe data we. Tira mukazana wawe. Umva papa. Mwese nje kukwereka umukunzi wanjye. Ese ubundi ko niwe kubwiye ko ugomba kujya ugomba gutunganya mu gikari wabitunganije? Oya ndabitunganya mu kanya, ariko nabanje gukora ibyibanze, nje kukwereka my love. My love yawe mukazana. Umuhungu wanjye. Okay, noneho byari byo bazo ukora mirimo. Bazo ujye gukora mirimo urabizi. Mwana sinjya ngo mwana usuzugura. Genda wazo ukora mirimo, ukora ubanza utunganya hano ku kabati akumare neza. Reba mu cyumba cye harajagaraye imyenda, nayo ko ifura imodoka ari ukuntu isa mu igaraje, ntabwo yeruka kujyayo ugiye. Nabyanga. Ndemeye ntanze ibiceri byanjye, hanyuma urumva ndi bwange. Kariya gahungu kabwira ubukene nako bwarakutwishimiye, biragaragara karahita kakwemera. Yego karemera gahumirize. Niyo mpamvu nanjye kaze nshaka ku mubyeyi ungana na kwifashisha nyirakuru Oya, nawe nsesereza amazi, se wagiye. Umva petit frère. Ariko nabi. Ahubwo ese turamwigisha. Nyine petit frère, oya reka mbere yuko tugenda. Yatubwiye ko aduhangaye ntabwo ubyibuka, yabitubwiye. Se narinze akajana. Akajana. Buri muntu mugabanamo mani, se mwe mwagiye mureka mani. Narebe wabona duhaye avance rata narebe. Avance none cyo twagana nta avance duhaye. Ariko ndabona utangiye gukubanya isura. Oya phone nta kibazo. Ariko urayiduha. Okay, sawa. Ariko umugabo mubone. Turagusanga. Oya je confirm byara. Wamaze kumubona. Turagusanga muri kukiwara cyo twamuzana hangaze. Nta kibazo. Ese papa tuvugisha kuri vraiment, ye niba nizaniye umukunzi nkaba nshaka kugira ngo basi tuganire, unshimire cyangwa ungayire ibyo uri kunyuza. Mukazana wacu ni mwiza, umukobwa mwiza cyane. Akoze muze. Ese papa ni ibiki noneho urimo noneho nizaniye. Oya ubundi se gasuzugura. Nakubwiye ngo genda ukore imirimo vuba vuba. Gira vuba kandi mwana we niba usiga usuzugura ndabibwira mama wawe. Ako papa ubwo ngiye nagiye ariko rwose. Oya genda. Iwe tato genda. Iwe tato genda. Ubwo ndahita ngaruka nyuma y'iminota. Oya umara isaha. Urarabona ka kabati. Ngo isaha. Oya imbasi minota 10 ngo genda. Umva se imodoka uyanagure neza. Irukanka. Umwana arubaha. Umeze neza. Ariko se ugarutse kandi usiga usuzugura. Genda wowe, genda ujye gukora imirimo. Niko umukobwa wawe umeze ute? Umuhungu wanjye yaguhisemo wowe. Mbabarira umusuzume. Papa icyogesho ndakibura. Ariko wa mwana we. Genda uko. Ikibazo cyangwa ubwire noza umukozi, ubwire umukozi akiguhariye. Genda vuba vuba, kiriho irukanka. Nese wa mama amafaranga gura ikibiriti nkahita nteka kamuka. Amafaranga? Oya, genda ndaje njya kuraka kuri banki. Genda vuba vuba bugiye. Genda yego wagiye. Nakundi nyine. Iyi ndebera ko yagiye mukazana umeze ute? Meze neza muze. Mwebwe se mumeze mute? Ni ku kiganza. Se muzabasaza b'iyi minsi mwabaye. Yewe nabaye umusore. Njye kera ndi umusore najyaga njya muri make nkajya gusura umukobwa nkabapima. Ndagupima mukazana. Ndagupima ariko uri mukazana ndagupima. Ndagupima mukazana. Ndavuze induru. Ngenda uri mukazana wanjye. Oya muze ndavuze induru. Ndagupima. Wifuza umuhungu atabimenya. Ndagupima wowe. Papa wakoze imirimo hameze neza. Ese papa bigenze ute? Nta kibazo cyabaye. Noneho amafaranga bamaze kumbwira ko yohereje kuri telefone. Genda uhanagure imodoka yenda. Nyine papa reka nkubwire aka kantu sibyo? Ngiye mu magambo make. Ariko se usiga usuzugura. Nagira ngo nkumenyeshe yuko ndagiye nsanga nta kibiti gihari, amafaranga nayabuze, nyine ibintu byose nayabuze mu magambo make. Gusa icyo nashaka kukubwira, uyu niwe mukunzi wanjye. Umukunzi nakunze igihe kinini kingana n'imyaka 2. None se ko numvaga induru byawe bigenze? Oya mukazana wawe yarimo aransuzugura. Aranutse. Aragututse. Ese sheri uramututse? Ngo naregeje imyaka y'ukuri. Utabeshye ukanduka. Ututse papa wanjye koko? Sheri ntabwo nzi koko. Ukanduka. Mwana wigeze usuzugura? Oya. Ariko umugore waransuzuguye. Muze ko kuvugishije ukuri ndagututse. Uranutse ngo mfite ndaregeje imyaka y'ukuri. Nta soni mukazana wanjye. Papa ubwo reka njye kureba. Genda uremere. Ese ubundi kwa Claude ntabwo bagukopa. Genda ubabwire, genda ubabwire, genda ubabwire. Wareka se nkitahira. Oya, oya mukazana guma hano. Genda mwana we. Ukore neza imirimo. Ariko si yo nduru koko. Ariko kanjye kureba hirya niba ari irimo iravugira. Genda urebe. Muze nakubwiye ngo mbabarira. Muze mbabarira. Umbeshye ku mungu wanjye ko ngututse. Muze ndavuze kandi hafi ndagupima. Imodoka yogeje. Papa ndagufashe none. Iko imodoka yogeje. Papa iryo rari ryawe ndaribonye. Oya, mbwira amajyana bayazanye. Icyo mukaba yahiye.